haboneka n'irindi rimwe barangiza bakabesha mu mwuka. Ariko ijambo ry'Imana yaratubwira ngo azenda kubyanje. Umwuka wera ntazihangira. Umwuka wera ntazapfa gufata gusa ibyo yifatiye. Ntazazana ibindi buvumbuzi. Siko Bibiliya ivuze. Bibiliya yavuze ngo azafata ibya Yesu. Mu yandi magambo, ibyo Yesu yigishije, ibyo Yesu yavuze, ibyo Yesu yahishuye, nibyo umwuka wera aza aplika mu buzima bw'abigishwa. Tugomba kumva ko kuyoborwa n'umwuka wera ari ukwihangira, ari umwuka w'uruzihangira. Abantu rero bafata umwuka wera bamutandukanya na Kristo, ni nk'aho azababwira ibindi Kristo atavuze. Ariko Bibiliya yavuze ngo ibyo azaza nyumvana njyewe Kristo nibyo azababwira. Azenda kubyanje, ntazafata iby'umwuka, nta by'umwuka wera afite, nta by'umwuka wera agira. Nibijya bya Yesu nibyo azavuga, kandi Yesu ibyo afite ntabwo nta si ibindi, ni bya bindi. Niyo mpamvu tuvuga ngo na Bibiliya igaragaza ko Yesu Kristo ari we hishura ry'Imana ryanyu. Umuntu wese utekereza ko yayobowe n'umwuka wera akazana ibindi bintu bitigeze bivugwa na Yesu, bitigeze bihishurwa na Yesu, ari mu binyoma. Kuko ikitanditswe kitwereka ko umwuka wera azabayobora mu kuri, kandi kuri ni Yesu, kuri ni ijambo, kuri ni kurya Yesu yavuze, n'ibijya Yesu yahishuye. Azababwira, azabahishurira ibizaza, ariko nanone bijanye na Yesu. Tubimenye neza. Aho niho nashaka ko nshimangira. Icyanditswe cya kabiri ni icyanditswe kiri mu Baroma, Abaroma igice cya 8:14. Abaroma 8:14, umurongo wa 14 kugeza kwa 16. Bibiliya iravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha abadata. Kuyoborwa n'umwuka wera sibyo bitugira abana b'Imana, ahubwo abana b'Imana ikibagaragaza ni abayoborwa n'umwuka. Icyo nacyo tugica akarongo. Ariko icyo Bibiliya itugaragariza hano uhereye ku murongo wa 10 kugira ngo usobanukirwe icyo bavuze kuyoborwa n'umwuka wera, uhereye ku murongo wa 12, ni ibikorwa umwuka wera akora. Umwuka wera ntatuyobora gusa ngo ni mugende, ibyo atuyobora ni ukuduhindurira ingeso za kamere, ni ukwica ingeso za kamere. Niyo mpamvu yavuze ngo mufite ideni, mufite umwenda ariko si uwa kamere ngo yanyu ngo mukurikize ibyaho, ahubwo ni ugukurikiza ibya kamere y'umwuka, ni ukwicisha umwuka ingeso za kamere kugira ngo mubashe kubaho. Aha ni ubuzima bwa misi yose umwuka wera tuyoboramwo bwo kutemerera kuyoborwa n'imitekerereze itanezeza Imana, ahubwo tukayoborwa na rukuruzi. Ubundi umwuka wera buriya ni ka influence, ni mind y'Imana, ni imitekerereze y'Imana, ni imyumvire y'Imana ituye muri twe, idukururira kugenda nk'uko Imana ishaka. Kuyoborwa n'umwuka wera hari icyo bashimangiraho, hariya bashimangiraga kugendera mu ijambo. Ariho barashimangira gukora ibyo Imana ishaka, guduhindurira ingeso za kamere, tugenda tuyoborwa n'Imana. Rero abayoborwa n'umwuka wera batayobowe na kamere, badakora bareka kunezeza kamere, niho bavuze ngo abo bayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Kandi biravuga ngo uwo mwuka wera ntadusubiza mu bubata, ntadusubiza mu bikorwa bya Satani, ntadusubiza mu bubata bw'ibyaha, ahubwo duhabwa umwuka uduhindura abana b'Imana. Iyo umuntu ari umwana w'Imana ahinduka
nukuwa ngu yumuka atugira koko abana b'Imana aduhamya ko turi abana b'Imana yarangiza icyo dutaka icyo tuvuga icyo dukora turavuga ngo Imana ni data ndetse umwuka wera akaduhindura abaragwa ndetse abaragwana n'abaraganwa na Kristo bigatuma noneho turi abana b'Imana tubasha kurenganywa hamwe na Kristo kuko twese turi ba abaragwa b'Imana icyanditswe cya gatatu ni icyanditswe kiri mu Bagalatiya Abagalatiya igice cya 5:17 ni icyanditswe kivuga ngo 5:17 kugeza ku 18 Bibiliya iravuga ngo kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atabari ibyo mukora ariko niba muyoborwa n'umwuka timuba mugi twarwa n'amategeko hano bagereranyije kuyoborwa n'umwuka no kuyoborwa na kamere gutwarwa n'umwuka no gutwarwa na kamere abantu bose hari ibibatwara z'uburyo butatu hari gutwarwa na kamere hari gutwarwa n'amategeko hari gutwarwa n'umwuka Pawulo yarimo agera yereka abakristo kubaho mu buzima butandukanye n'ubw'amategeko n'ubwa kamere kugira ngo babashe kwera imbuto aha ngaha yatangiye ababwira ati nimuyoborwa n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira kuyoborwa n'umwuka kubeshwaho n'umwuka kubaho mu buzima bwa misi yose ari umwuka hari ibintu ukora hari ibyo ugeraho wera imbuto z'umwuka imbuto z'umwuka abakristo bazera ijambo rya mbere kubera umwuka barimo ariko kandi bazera kubera kwemerera umwuka wera kubabeshaho no umunsi ku munsi kwemera mind kwemera imitekerereze kwemera gukururwa kwemera influence y'umwuka wera akaba ariyo ibayobora aha ngaha mu buyobozi bw'umwuka wera barimo baratwereka difference icyanditswe cya nyuma cyo kuyoborwa n'umwuka cyanditswe muri Luka igice cya mbere igice cya 4:1 aho Yesu yayowe n'umwuka mu butayu hano ni igikorwa n'umwuka wera kuyobora gukora ibikorwa cyangwa se gushira mu bikorwa icyo twita discipline spirituelle kuyoborwa n'umwuka umwuka wenyine no wakubwira ngo ja gusenga umwuka wenyine no wakubwira ngo soma ijambo umwuka wenyine no wakubwira ngo ufashe umuntu umwuka wenyine no wakubwira ngo utange amaturo umwuka wenyine no wakubwira kutuyobora mu bikorwa bya misi yose ariko nabyo biri mu ijambo ry'Imana. Bene data Bibiliya ivuga mu kuyoborwa n'umwuka wera ikabivuga ko gukurura ibitekerezo byacu umwuka wera nko kutujyana mu bikorwa byo gukiranuka umwuka wera nko kutwereka ko ariwo uzatuma dukora ibitandukanye n'ibyabisi umwuka wera ko gushyira mu bikorwa cyangwa kwitoza mu kubaha Imana ndagira ngo usoze kuri none mvuga hejuru y'inyungu zo kuyoborwa n'umwuka wera iyo abantu bayoborwa n'umwuka wera babikuramo iki ni izihe nyungu ziri mu kuyoborwa n'umwuka
iyo umuntu ayoborwa n'umwuka wera biravuga ngo ndavuga nti nimuyoborwa n'umwuka wera nibwo mutazakora ibyo kamerera rike ntushobora kibibaho kibizanashoboka nta nubwo ubiteze kuzabasha kubaho mu buzima bunezeza Imana ta utayobowe n'umwuka wera inyungu ya mbere ni ukunezeza Imana ni ukukora ibyo Imana ishaka inyungu ya mbere ni ugutsinda ibyaha biravuga ngo twarabatuwe umwuka wera yaratubatuye ariko ntayatubatuye gusa ngo tubeho ngo umwuka wera yatubatuye yego yaratubatuye yaduhaye imbaraga ariko tugomba kumwemerera kuyoborwa nabo kugenda nk'uko umwuka wera ashaka icyo ni icya mbere kuyoborwa n'umwuka wera bituzanira imbaraga biduhesha kunesha icyaha tukagendera mu bushake bw'Imana tugakora ibyo Imana ishaka abayoborwa n'umwuka wera nibo babasha kumva ibyo Imana ibabwira mu ijambo ryayo rero iyo umuntu atayoborwa n'umwuka wera atemera ubuyobozi bw'umwuka wera ntamenya gutandukanya ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani ntabasha kumva Imana ntashobora kunezeza Imana iyo umuntu ayoborwa n'umwuka wera aba ari hejuru y'amategeko ntaba akiri munsi y'amategeko abari hejuru y'ijambo ry'Imana abari munsi y'umwuka wera uyoborwa n'umwuka wera yera imbuto z'umwuka wera izo ni inyungu zose zikomoka mu kuyoborwa n'umwuka wera bifite akamaro bituma umuntu umwuka wera mushira aramu alinya akamushira muri gahunda y'Imana mu ntego zima rero nk'abayobozi nk'abapastori tugomba kuyoborwa n'umwuka wera kuyoborwa n'umwuka wera ni igikorwa cya missions ni igikorwa cy'iteka kandi tugomba kwifuza no gukenera umunsi ku munsi abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana twirinde kuko hano hantu hariho danje z'abantu bavuga ngo bayoborwa n'umwuka wera ari ibitekerezo byabo umwuka wera yabayoboye kuko umwuka wera atagaragara ntawuza umuburanira umuntu wese ukoze ibitari byo yayobowe n'umwuka wera ariko nabashishikariza umwuka wera wemezanywa n'ijambo umwuka wera w'Imana wemezanywa n'ijambo ry'Imana kandi atuyobora mu kuri akatuyobora mu kunezeza Imana abari munsi y'ubutware bwa mwuka wera n'ubuyobozi bwa mwuka wera munsi y'ubwo bubasha n'iyo rukuruzi nibo bonyine bashobora kunezeza Imana kandi iyo umuntu ayoborwa n'umwuka wera abasha gukora ibyo atabasha gukora ari wenyine Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza ejo tuzavuga ibiranga abayoborwa n'umwuka wera w'Imana Imana ibagirire neza kandi ibafashe Amen.